Umeze neza se? Kabone umeze nabi se. Nibarizaga. Ese urabona nsekeje? Erega, ahubwo zari numve. Ameze ati. Wumva iki se? Wumva iki? Wumva iki? Urumva iki? Akira basi rya akira ngibiki se urampe biki kubwo umwana wanje akira nyine rya umwana wawe niye sheke yonyine ngize mu buzima bwanje kubyarana no singaye ntarugo nge nanakubyarira ntago bishoboka gutwitura umugabo w'umukene nkawe ntago nge nshobora kumubyarana n'umwana ahubwo gira vuba wihuse umpereza amafaranga hano nkeneye kujya kumukuramo ntago nge na karekare cyazavugwa he mpereza amafaranga amafaranga yegeze nkeneye gukuramo uyu mwana ngenda kubyarira wowe ntabwo byakunda iyi niyo sheke mana iyi ne sheke ngize mu buzima bwanjye nazibagirwa ariko uko byagenda kose mpereza ngiye ngo amafaranga yo gukuramo umwana wanjye ese mvuge nte mpereza amafaranga niye kujya gukuramo uyu mwana w'umugabo ubaza ntago nge byakunda akakomera none ngo uwo umugore wanje ngo uha amafaranga uje kunkurira mu mwana wanje akusubiye umugore none ntago umva ikinyarwanda namara ari barakuruza mpereza meze na nabi mpereza I'm not sure. Uyakoreste aya masaha ageze ugeze hano utarabona amafaranga chaka amafaranga ese nago uba ahubundi uri mugabo umugabo ntago anguresha koshi nanguri mweta nziza mwe uruwo mumbaho bakubona nyine wateye iperu urakora ukora iki amafaranga ufite mwana ni mete bitoza siya bamubwire noneho ngiye kuguteza abantu bose bari hano bose na boss ndakwirukanisha mereza amafaranga cyangwa ajya ngo mikoro mvuge ibyawe byose urajya ngo mvuge ibyawe byose mereza amafaranga ibikize sinago wumva wundi no mugabo wundi uteye uteye neza ndo mereza mbona ukuri tonda amafaranga yakoresha I'm going to go to the house.
Yes. Viviane. Ah, ouais. Viviane. Ah, du coup. Mon tige. Poum, bah, ouais, rambos. Ma couche. Ah, ça va, non, ça coule, j'en ai coulé. J'ai vraiment de film. J'ai vraiment triste. Viviane, urakubaza urambaza iri joro njye ntekereza njye umuzamuro umuzamuro ugenda urya muri otima njye mbara uhaye umugabo w'ubukene nibwo buvu njye mbara kubuja kubu none ariko wagira ngo ni wowe rutariro neza neza waboze wasinze waboze Jen, I was in the cool away. Ubwo wundi uburi ndakubaza ninde mugabo uvuye kugusindisha cyangwa ni iyi cooperative abagabo bavuye kugusindisha ku buryo uza wabaye akazi zikuru rwo rwego hari utuntu bajyaga bavuga yakumva hari utuntu bajyaga bavuga muri radio ngo itangazo nagira ngo mutangarize umenyeshe ikintu mu gisayire bavuga kimoca uri kumva wowe wewe se ndakwitayeho mfite umuntu reko mfite umuntu unyitaho ukumva apalo wowe suri igiki wowe wavuze ngo uzajya ngo ni radiyo pro Hai changa kakananga kajaga kavuga ngo tururu tututu No kwinitse gutyo Wesereje Umuntu nyine ndajya umutangaje ko nge mu minsi mike bagira gutyo mike ndaba mvuye muri ubuvumo ngo nitsuya ariko abantu bagira ninzu cyo koza wenda nuko batari bagusohora meka bagwapiriya ari kutajya gutangariza ko mu minsi bike ndabada ahantu heza ndi kumwe n'umwe mwiza ariko nako nari muvuze atari ngo gusatanyizwa na kiri bakumva wowe fekore uzaguma mu mbaho yego uzaguma Jogoza ndakureba nko kwibwira. Urumuke. Ari kugireba filime, roho kureba abantu yabaye abashire. Ava kure wasuri igiki. Ari umukene nshuti yanjye. Uzaharanire kuzaba umukene aho nujya. Mumbaho. Dusereye umva abantu bize bageze gute ahubwo fata inuza bakita gute cyashinze kigira buri bakiriremo amuziki maso vonte msende ngewe vivira nago mberanye na Andrew uko nari ufite izina ryiza gute ariko Andrew harya sandere yari umubajimo muri za filime za Yesu ndebaza aribyo wenda suko mba nasinze nta nicyo nasinze
Bite. Amakuru. Mwese. Hadi wese uri umushuti wa Andrew? Yego turakorana. Ndamushaka agenda umubwira za nabo najya muri biriya bivumbi byanyu. Genda umubwira ansange hano. Gira vuba kandi uri umushuti wese umuzi. Ko mbona ufite amahane. Amahane ibyo birakureba. Genda. Kuyano byagenze bita urabona se nabura nkora iki hano ese kuki tigeze umumagara gutu jano utamumagaye ngo amagara se nipaka gutanga amatangazo tagenze bita se kunsanze gukaza kabiri kangahe se nkubwira icyo nchaka ntunyumve gushaka kwambare gutere nibiki byose ndakubwiye ngo burye jo nari inkomeje urabizi neza ko nge nikundira kurya nikundira ku nikunda n'ubuzima bworoshye nabo nzagenda mbyimbye mbyimbiye umukene nge nkutwitiye ndashaka gufranga gukora nindi iki ntago wumva ngusubiremo ndashaka gukora ndashaka kuma amafranga yo gukora nindi usuko tumye ndidimanga wowe akose uri muzima barakuroze ubundo ujye witekereza ubundo abakuroze ubwo nibo bandoze kuko bakuroze ubukene ndavuze ngo mpereze akose wigeze ubona umugabo utinyuka gukuramo inda y'umugore wiwe ubereye nk'uha amafaranga ukuremo inda yanjye tubana mu rugo icyo utumva ni iki wereka mubwiye uzaguma muri uru rubaho sinebyiri ni rumwe ni rumwe nta amafaranga ugira urashaka kubyara urabatungisha urubaho imbaho mwese ayo mafaranga yo kunyaka twakuramo inda ukeka ko atakwishyurira uwo mwana cyangwa akamurera yo this cyukoze ndakureba nka kugirira impuhwe ubundi ubona uzigeza kuki kwererwa muri ibyo byenda gusa wererwa wuzuza imyanya hano muri natalia ngo ndo umukozi ndamuhari niba ufite amafaranga nimba uri umukozi mpereza amafaranga nta kintu wumva cyangwa uretaje kora ibintu byose ubaka inzu wenda wowe wenda ngiye Viviane na kwemeranye ntabwo ndi umwana mubirega ariko wowe uri umukene cyo koze wenda kera numara gukira nta kibazo akomereza yo gukuramo uyu mwana njye ntabwo namubya nkubyara uri umukene Kanyero ngo tumangire sese. Yero kamubwire. Naje nzi ko ari ibintu bizimugiye kumbwira. Rimba rengenge ndiye mukanisha. Urumva? Yemba ni.